Akazi kari danger. Tuyoka amasaha turabona akazi mbembe. Patrick. Yo. Ariko ngo uri ku ndege? Andi ku ndege, man, ibintu biba byara. Umusore ungana nawe yicaraga ku ndege mwa? Byororoshya gutuka mu gitondo ndetse turabona akazi, man. Turabona akazi. Akazi, man. Eh, dore umuswita wicaye hano uzi amafaranga ahantu gari kwimena, man. Amafaranga yari yaga neza. Haro kazi nkubwire ki. Nubwo wicaye hano uri gupfa ubusa, ukaba ufite akazi kari gupfisha ubusa gusa. Ngo akazi kagupfisha ubusa? Kandi ako kazi karimo amafaranga. Ako kazi kameze imbere kanga mu bushomeri ngatera imbere. Ako kazi rero kuri kuvuga, amafaranga arimo. Ha, amafaranga arimo yakubakira, man, ku buryo n'i famille y'iwanyu yagira ajya ikanikura ku mwaka. Inyubako niko dambi. Ako kazi rero amafaranga garimo ari gutanga 1 miliyoni. Miliyoni harimo ikibanza, harimo dipine ebyiri. Ntabwo bishoboka. Man, ariko ujya urumva, man. Nagarutse. None se ntabwo ushaka gukorera amafaranga ko ndi kubona urimo kwiruka? Ndashaka bya da. Urimo neza. Ndimo bya dayi. Ariko witondere kariya kazi ugiye gukora, uriya muntu ugiye kwica. Ngo ni ukwica? Ni ukwica nyine. Ndetse wari ugize ngo urajya kuririmba ujye gufata ngo uyore ngo uhite ufate amafaranga ngo ugaruke. Kuko ni ukwica ingurube, ni ukwica amatungo cyangwa? Uwo muntu ugiye kujya kwica rero ni umumetero. Ngo ni umumetero? Gusa yanshobora. Ntabwo ushobora wakina. Uzi ko uwo muntu afite umukandara, uri kumva? Ndi kubyumva. Afite yiga azi na karate. N'abacancuro babamutumyeho, uri kumva, nabo bose yarabishe. Ntabwo njyewe ubwo ako kazi ntabwo nagashobora, akazi ko kwica. Umva rero, umva, ntabwo nawe ugira ashoboka, man, cyane, man. Umva rero, umva nkubwire, ndetse ntabwo ushaka amafaranga, man? Ndakeneye bya None se mama we ntabwo akeneye amafaranga? Arakeneye bya da. Erega ukwiriye no kwikurira n'imyenda kubera ko nta n'imyenda uheruka no kugura, kandi uri kumva miliyoni ni amafaranga menshi, bro. Akazi ko kwica ntagashobora pe nuko. Ahubwo wanakoresha n'ubwenge wakintu. Ah, gusa ari byo ndakoresha mind yanjye sha. Unakoresheje mind yawe, uri kumva, buriya abantu batumyeho wasanga bananakoresheje nawe rero wanakoresha plan B. Iyi suka kamuyitwaza ino suka. Wowe jya kuyibika, ejo twabona uraza kundeba tubonane. Ejo ni gahunda. Ejo ni gahunda. Urimo neza se? Ndimo bya dayi, man. Ushaka akazi? Wizere, ejo ni gahunda nyine. Nyine we nyizere erega nanjye, ariko rero ukaza nanjye nyine, nanjye nubwo meze gutya nyine, akazi ntabwo ari gupfa gukaranga, urabona nanjye nyine, nanjye ndi umwana, ariko nyine uwo muntu nyine nawe uri gushaka kubitema ni umwana nyine wo mu bakire. Ariko uzi n'ikindi, ndakoresha mind yanjye ubundi. Wowe ukoreshe nyine, ni umwana wo mu bakire ushaka nyine kurigasura kiriya kimetero nyine cyamugiriye, nawe urebe uburyo wakigenza wakigenza. Agera aho ataka mu kwepe, iyo ateka mu kwepe. Ejo tuzahura. Ejo. Ntari ubwo. Ntari. Ubwo ejo uzaza urebe niba wanava muri ubwo bukene, man, wakintu kiriya cyana tukijya amafaranga, man. Niko bimeze, Iwabo man. ise ntafite amafaranga. Ubwo nyine ni Niyo gahunda, ni gahunda. Sawa. Iteka rizaza kandi yerekera. Ejo no gukorera amazi. Ahubwo njye Ese umuntu arahagana? Ahubwo nanjye uzi ko nari naje no kukureba, man. Ahubwo kaze nkubwire, uzi se ngo aba nari hano abari Arese. Ishaza komeye tugaruka buri gihe. Nuriya se gahora atakumva ahubwo. Dore ukuntu bimeze, sibyo? Uramubona? Wanyoheje ujya nturiye. Subscribe, like and share. Ese wari uzi ngo ugiye kujya kuririmba gusa ngo tubone amafaranga? Sanzobanuriye neza i ndebe rero ukuntu ameze do. None se ubwo aragukubita, we ntabwo uri umuntu nko kugira. Ariko technique ya mind ndayikoresha. Ubu nyine ukoresha ubwo mutwe gwawe kubera ko bari abandi bigeze kohereza wasanga nta n'ubwenge banagiraga buriya. Agira ngo ubita ngo akubite judo nzamuka. Wewe unakoresha mind yawe nyine. Ntabwo hari se Aho nyine, aho nyine, mva nyine hari hano, ariko nawe uri kumwiyereka cyane ngo ahubwo yaraturebye ahubwo. Kandi hariya niho nyine yitozereza, uri kumva, wowe ugiye kugenda ugiye kujya kumureba, sibyo? Genda abandi no gucungira ahantu nabi. Mfite ubwoba pe nuko. Aho wenda sinzi umugabo ngana nawe agira ubwoba. Ndaguha icyo se? Eh? Ndaguha icyo? Kuramo iyo myenda, kuramo akana nawe kugira anakubone ko uri umuntu ariko nawe uri imbwa. Imana uranyoheje pe nuko. Ese wagiye kuzana imyenda wagiye kuzana imyenda yawe iyo kurana ikiyede wigisanye mu Ningwara amaraso sandar. Ndaba ndi kugucungira imyenda yawe. Nuko ugenda kwajyana. Ah, umva, tugiye no gutya yatamye ko tuje kumutera, ko tuje kumwimba. Koresha amayinite yawe, man, uransanga hano no gucungira. Twagiye. Umva se, weho nupfa nyine, indishyi y'akababaro weho bazayijyanira famille yawe. Ntacyo bitwaye sha. Ewe, ubute nyine ndaba ndi hano. Nyine udukomere amashyi twese. Ndaba ndi kukurebera. Wiruke uguma. Abakinyi beza. Shamani kirahishe kila kigabo mbele. Community cyangwa hafi shiranya notification. Kirahishe kila kigabo mbele. Man, wanyoheje weho. How come do we have this? Ah, oui, karame, très bien, présent. Ah, uje kwiga karate? Nyine urebye ndi mushasha no muri izi, nanjye gusura ishuri ryanyu kugira imyitozo yanyu n'inyishima tuzigana. Waba wiga kung fu cyangwa karate? Okay, nyine nagusobanuriye ko ndi mushashi. Uri mushashi nawe? Nanjye kuzi mwiga. Uri mushashi. Na mu bijyanye na kung fu na karate nabwo uri mushashi uje kwiga. Byose ndi mushashi. Mpamvu rero nimubajije gutya nari kugira ngo mubaze niba wenda hari iyindi club wabagamo. Hari club afite yo kwigisha yitwa Shingwa. How come do we have this? Uka uri niba hari ikintu ngiki cy'inywa. Iyo club twari dukoranaga mu myaka ishize. Ubundi mbere yitwaga ngo Kung Fu Chinki Kawa Kawa. Ubwo rero vieux wawe ndi kumva bisa nkaho wenda nshobora kuba ndi kumumenyamo gakeya. Ndikumva ngo muzi. Ni akantu gato turata dukora, nta kibazo, sibyo? Ubwo sindatinda aho bantu mwe. Ntabwo uratinda. Urangije, man, nakubwiye wanze kubyumva. Ese man, kudakubita umuntu sha? Kumva sha, mwaje kurwana nanjye sha. Kandi nutamukubita ayo mafaranga turakomeza kuyakata. Kanywereke sha, kanywereke ibyo nagukorera. Ibintu urimo uri man. How come do we have this? Umva bro, ubu urakoresha isanduku. Jesus is Lord.